yaramaze neza ahubwo ugira umwe kuri ayo madorari rwose utarayagotomera muvandimwe dore ubwo waje ugiye kugenda ujye bibera mu mahoteli ubwo uzamvugisha ruko ayamaze rwose nyakubaho agatsira uri hose umbabare kuri ayo madorari rwose nabi umaze muri Amerika igihe kirekire ndabizi wazanye ifunga umwana wa mama kwanza mbere yuko tuvuga ko gatsiri yaje hari n'abantu batazi gatsiri uwariwe banze tubwire gatsiri uwariwe nyine mbere yuko kuko n'uburyo bivuzemo urumva ko ufitemo akantu k'ubwoba ubwo abwiki se ndo starande sari imbunda zanye urumva ko ufite uhisubi utarukira hejuru uti gatsiri gatsiri ya nuko nuko nkumva mu mwabigize ibintu bya danje ngo gatsiri yaje ngo yakamwana ngo urajyahe none se hari igifarazanye ni Putin se waje aje kunda se ni Putin urumva ngo gatsiri yaje gatsiri ni Putin se wendo wava ngo ngwateyikire mwazanye inyogoye ngo aranze musana ndi ngo ninde ninde wari wankura ku kibuganye ninde wari wankura kuri tereko ndese kankubaze vugisha ukuri wowe urumva ntabwo ufitiye gatsiri ubwo babwikize gatsiri arigangiye agiye kujya ku ma YouTube channel yenda zamara hano nk'ukwezi kumwe urumva nk'uko kwezi cyo nzi cyo azaba yagukuye ku ntebe oya gatsiri ahubwo ngewe ni n'umuvandimwe wanjye ahubwo wowe umushake tukuremere tugwe interview z'umuriro zikaze ahubwo wamugane nakaye kantu ka feke wibuka gatsiri yakundaga gukora muri kumwe tu atarajya state umwibukiraho ukabona akantu ka feke buriya ni nk'ukuntu umuntu akora ikintu ugatuvuga ngo do ngo dore ni nka runaka kabisa akantu ka feke umwibukiraho yawana kubufu aya nago nakavuga mwana atazanga kundemera ushaka ngo nangire murabize mwana ata aribwa kiza gifite amadorari rusange ndetse ko natuza nese nibwo bwa mbere yabanyiriyeho nta nubwo ariwe waba ubaye uwa mbere hari n'umuntu yakwiriye none se ngiye kuvuga ngo gatsiri ngo anyiriyeho ngiye uzi ngo hari ikibazo mfite ubundi se ko yabaga muri Amerika hano ntabwo nari oya please oya burete mbanze ngusobanure ku icyo kintu uvuze ngo gatsiri ngo akwiriyeho anyiriyeho se ubundi yarantunze hano Kigali ntabwo nari mbayeho kuvuga ngo anyiriyeho avuye state ngiye nabaga hano Kigali ntabwo nari mbayeho se none se sanze narapfuye kuvuga ngo anyiriyeho ni uburenganzira bwe urumva atagize n'igihumbama nangwa n'ikindi kinama n'uburenganzira bwe n'ubundi naba nk'uko nari mbayeho none se aba diaspora ko baza ari benshi hari n'abandi bari hano njye ntunzwe n'aba diaspora bari hano njyenyine ngende umukatoliki ariko nange ku muyisilamu muri iyi minsi kuko nabonye umuceri w'abisilamu uryoha cyane ariko urumabuje ari kupiga rwose ipirawe ese ndenge nini umeze bite ese ndenge nini pushina ngayi arasorora biete akuvangamo n'igishinwa n'esiringana n'igishinwa komba numva mo akatumye ku kayoga ngiye ku gisimenti ahantu hose ndi kumwe na gatsiri ugiye kuzana nzengurutse tujya kuryoshye kutavuga ikigogwe mbo impamvu njyewe navuga ikigogwe njye ndi umugogwe 100% kivugaho twumva oya is not necessary ntabwo cyangwa ukivuga kuri kamera uhora dusuhuza abantu mu kigogwe tu dusuhuza abantu mu kigogwe nyine abagogwe bagenzi bene wanyu basuhuze yes twongeye kubasuhuza nanone abakurikiye uyu ni Richard mukaba muri kubona nanone umuntu ukaze cyane yakamwana umuvandimwe wacu yamaze kuba umuvandimwe hano ni mu rugo kabisa yaka umeze gute amakuru ni meza ntuka vraiment meze neza cyane mu minsi ishize nari maze iminsi nameze neza mfite akantu ka hangover nari maze iminsi mbese kumva na force k'inzoga waziretse oya inzoga ntabwo njya nzireka ahubwo mfata pose wafashe pose y'iminsi ibiri ariko ubu ngubu maze iminsi ndi kwa mabuja ari kunyondora urabona mabuja ni umuyisilamu ni umuyisilamu ariko bari mu gisibo ubwo se mu gihe bari mu gisibo rero njyewe nari meze nk'umwana mu rugo njyewe bantekeraga ibyanjye nabo bajya gufutura nanjye nkabafasha gufutura ukongera ugafutura nanone ngira ngafutura yaba nabo ubwo naryaga kane ku munsi yesu we niyo mpamvu ubona rwose ubu ngubu mfite agatege ariko yakawuzi kureta inzoga ukarya mani wabyibuha
Barabyo urabona sinagaruye ubuyanje. Nukuri wabyibo. Asiminsi ndi kurya ndi kunywa gakoma mu rugo. Eh ni gikoma gakoma. Ari kudukorera nakajyuyisa ari kudukorera jiburi nimugoroba. Ni ya nyuma ahubwo nyimariye hano duragacupa. Nakabonye. Babuje rwose fashe neza cyane. Uyu munsi rero nakuzanye ngo tuganire abantu. Tuganire ku nkuru irenze iri hejuru mu birere. Hejuru y'ikizi. Ntabwo uri bunyire. Kibiri hejuru ko Gatsiri yaje uramukizwa n'iki Gatsiri Gatsiri ko yaje agiye kukuzimya ko yaje nyine ngo numvire kuva ngo Gatsiri yaje sukagira ngo ni Jesus wagarutse Gatsiri se niwe mu diaspora wa mbere uje ntago ari mu diaspora wa mbere uje ariko nyine arakuzimije nawe aje nk'abandi bose arakuzimije nasi kumbwira ngo avuye state nanjye nzajyayo nungire ingaruke kumbwira ngo Gatsiri yaje sukagira ngo ni Imana yaje yaje sava naze aryoshye atubure ku gacupa tukanywe n'uzo ubundi abadiaspora hari ikindi bakora sukuza bakaza kurya yo bazanye bakaryoshya barangiza bagasubira state nanjye ejo bundi nzajyayo ningereyo nkorera amafaranga ngere ngaruke nk'umudiaspora nk'abandi bose kumva rero ngo Gatsiri yaje ukagira ngo mwamanuye nyagasa n'ese ubundi urabizi ko Gatsiri yaje ndabizi ko yaje rwose barabimbwiye wowe ntabwo yabikwibwiriye oya nago twavuganye ariko nge abantu baba ari kurane bambwiye ati Gatsiri yaje rwose kwanza mbere yuko tuvuga ko Gatsiri yaje hari n'abantu batazi Gatsiri uwariwe banze tubwire Gatsiri uwariwe nyine mbere yuko kuko n'uburyo bivuzemo urumva ko ufitemo akantu k'ubwoba ubwo abwiki se rero staranda sari imbunda zanye urumva ko ufite utarukira hejuru uti Gatsiri Gatsiri ya nuko nuko nkumva mwabigize ibintu bya danje ngo Gatsiri yaje ngo yakamwana ngo urajyahe none se hari igifara zanye ni Putin se waje aje kunda se ni Putin urumva ngo Gatsiri yaje Gatsiri ni Putin se wendo wavuga ngo ngwateyikire mbere yuko dutangira nyine ngo wumvishe ukuntu Gatsiri Gatsiri yabaye Gatsiri banza dusobanure Gatsiri uwariwe udusobanurire hantu mwabanye mwahuriye nyine oya ababizi byo barabizi oya hari abatabizi abatareba YouTube abareba YouTube bo barabizi ko Gatsiri ni umuvandimwe wanjye Gatsiri ni umuntu twasangiye akabisi na gahiye twabanye mu kempu ubu ngubu akaba avuye state yaramaze igihe kirekire yaramaze nk'imyaka Gatsiri rwose welcome urakaza neza ahubwo ugira umwe kuri ayo madorari rwose utarayagotomera muvandimwe dore ubwo waje ugiye kugenda ujye wibera mu mahoteli ubwo uzamvugisha ari uko wayamaze rwose nyakubahwa Gatsiri aho uri hose umbabare kuri ayo madorari rwose umaze muri Amerika igihe kirekire ndabizi wazanye ifungo umwana wa mama ebantu noneho ndemere biri seriye ngurire ku bintu by'amakece ku bintu by'amakubu ya danje ndemere biri seriye kandi uko ndabizi ngiye Gatsiri arandemera bro ariko se ubundi wowe kuki nk'umuvandimwe wawe utamwakira ukamwakira ugomba kwakira umudiaspora oya nese umudiaspora ariko ni umuvandimwe wawe ntabwo ukwiye umuvandimwe wange ni uzanye amatora uzamutware basi hari Nyamirambo hari batiye cyangwa ku gisimenti umugurire niyo ndasha aya Gatsiri umwakire neza mana umugurire se murusha amafaranga urumva ngiye Gatsiri ariko wayimushakira wamukubita pasi wese kuri umustari Suru mustari se kumurusha oya kumukubita passe kumukubita passe indaya zo zirahari nabo bakimara kumva ko ari Gatsiri superstar umusore wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko siko arenze state Texas afite studio ya danje e buryo afite na studio ngwiki urakinisha Gatsiri wewe yaragafashe afite studio muri Amerika afite studio Texas arega Gatsiri amaze igihe kirekire mwana yaragafashe ese ubundi amaze nk'imyaka ingahe ugereranije amaze igihe kabisa kuko ndi ndagereranya igihe yagiye mwari mugiye kugenda mu cyiciro kimwe igihe wakubita umuntu nge nari inyuma ye eh wari ni inyuma ye nari inyuma ye amaze nk'imyaka nk'itanu imyaka itanu ishobora kuba iri eh ishobora kuba afite n'ubwene gihugu rwose Gatsiri amaze igihe kabisa amaze igihe state kandi mwasangira agacupa Uya Gatsiri ko twasangiraga n'ikigage ibyo ngibyo byo nabangari hari nubwo yagize amahirwe agasimbuka agafuta mu kirere ngewe bikanga ngasinda nkarwana ni amahirwe ataransikiye ariko nanjye nzanagenda kuko hariya twebwe tugenda for free nta muntu wishyura ugerayo ugasanga hari inzu yawe uzagomba kubamo ibyo rero kuvuga ngo yaragiye
nange nzagenda ko hariya nta kiguzi nta kiguzi kiba muri hasere nta kiguzi kiba muri bira byo gufuranga by'impunzi ni chance chance zigezeho uragenda uragenda igihe cyawe kigeze uragenda uracomoka kabisa none se ndarindi kukubaza kuki wowe gatsi rutamufata ngo umugurire ubundi ukumva ko ari wowe wakugurira yandaza kuremereza guha amafaranga ariko wamwakira nk'umushyitsi kwa oya kumwakira namwakira none se tugiye hariya nange ntago nabura nk'agakese ka peti mitsingi nkagura niyo nkuko tukayisangira niyo nkuko mukayisangira kuko nange ntago ndi nzererezi cyane wowe umuhamagare uze kuza gushaka nimero ziyo ntago nge nakubwira ngo wowe nagura ibintu birenze ariko gufata agakese ka peti mitsingi mukagasangira nkagura ni nkuko tukicara tukakaganiriraho mukibutsa igihe cya kera rega wowe wabaye n'umustari abantu barakuzi kurusha uko bazi gatsiri ndazwi wowe urazwi umustari man ariko wagiye kukuzima arakuzimije ngewe gatsiri uraje ubibona ariko kunyitira ariko x y reba nka dumba reba nka dumba dumba sari gutwika mwazanye inyogoye ngo aranze musana ndi ngora ninde ninde wari wankura ku kibuganye ninde wari wankura kuri teleko nese kankubaze vugisha ukuri wowe urumva ntabwo ufitiye gatsiri ubwo babwikize gatsira rigangiye agiye kujya kuma YouTube channel yenda zamara hano nk'ukwezi kumwe urumva nk'uko kwezi cyo nzi cyo azaba yagukuye ku ntebe oya gatsira ahubwo ngiyewe ni n'umuvandimwe wanjye ahubwo wowe umushake tukuremere tugwe interview z'umuriro zikaze ahubwo wamugane yakamwana contre gatsi tugomba kumuzana tubatwikira hano tugomba kumuzana kabisa gashya kandi nago yabyanga ya gatsiri nago byanga byakunda gatsiri ni umuntu ukunda show bikaze urumva interview byo tuzazikora nako ukunda show cyane nakaye kantu ka fake wibuka gatsiri yakunda gukora muri kumwe tu atarajya state umwibukiraho ukabona buriya akantu ka fake buriya niko umuntu akora ikintu ugatuvuga ngo do uyu dore ni nka runaka kabisa akantu ka fake umwibukiraho yabana kubufu oya nago nakavuga mwana atazanga kundemera ushaka ngo nangire murabize mwana ata aribwa kiza gifite amadorari rusange ndetse ko ari interview nabonye umukatira ubwo cyangwa uranywe agacupa oya gatsiri n'umuniga wanjye mani buranda bizi ngewe ubwo yaje muri iyi minsi ahubwo ngomba kurya uri kumfata neza nagufate neza kabisa uri kumfata neza ngiye kujya nkuremera ahubwo ubu muhuye ni ikintu cya mbere wamusaba ni iki duhe ikintu cya mbere amadorari se hari ikindi amadorari nese yavunjije mu banyarwanda akaba ari amanyarwanda anayamaye ariko ranayavunjisha ariko yamaye wamugani wa yamaye mu manyarwanda nibyo byiza ko amadorari nkunda kuyagiriramo umwaka iyo batayanyibye barampenda kuri banki kuri oya ujye ujya kumuhindi hari mu mujyi nubwo twamamaje iyo ngiye kuvunjisha barampenda kuri ko namenyere ibintu by'amadorari iki ubwo se amadorari menshi bakubye nanga yaka bo banyibye amadorari nyeteranyije hamwe ujya icya umunsi bakubye amadorari ko bamana barabara ijana kanoti ka 100 dollars barakakora bakanyibye inshuro ebyiri inshuro ebyiri wari wasinze 200 wari wasinze bakancumura kabisa wari wasinze nyine iyi nayo nabaye birumvikana ni kwa cyangwa umara kunywa hari umujamani ntabwo namuvuga izina abafite amadorari idorari rireshya nkawe by'igipirate yangiza akabwira abantu akajya nko mu kabari bakanywa bamara kunywa ugiye ngo ufite amadorari ngo nari ngiye kwishyura ariko ngo ufite amadorari ngo ariheze agakoramo ngo akarikuramo idorari rireshya nk'umuntu kugira ngo nyine abantu bamugurira batabifatamo nyine umwikomo bavuge ko kuko afite amadorari kabisa cyangwa nawe ufite ugenda uyarata oya ngewe ni ukuvuga ngo ugenda uyaratwa ngo ufite amadorari ufite amadorari ngewe ubundi iyo mfite amadorari nka senyisa mvunjisha musa ahandi nkareka ari amadorari nese mbega hari n'igihe ufite amadorari senkisa sisa 500 dolari ukayamara nko mu minsi ingahe mwe 2000 dolari 600 dolari ni nayo nyafite ejo bundi sisa woshi ninde wari wakuremeye ninde wari wakuremeye aya madorari nari nyafite nayo nayakuye muri Congo Kinshasa warayibye aya madorari wayakuye neza nayo nyakuye Congo Kinshasa 600 dolari
wabonye gute 2006 2006 urumva yari amafaranga menshi amafaranga menshi mu 2006 watunze amadolari ibihumbi sa ubwo ni zari note esheshatu esheshatu z'ijana ijana sansa hanyuma ubwo amafaranga azimiye ate yari ngiye no kuyarongoramo byawe nibyo gukunda indaya ngiye mu ndaya ayanyumira yatwa yose ayaterura rimwe nari nariyeho nka 200 yatwaye nka 100 Se ka ubu ni ikihe kintu ushobora gukora ikihe niye mira ko ishobora kukubaho basi ngo reka inzoga wena ikibazo ari inzoga ikibazo ni inzoga ikindi cyaka plus indaya ko indaya buriya indaya nazo batsira wabona gatsira guhamagaye ntabwo ari gatsira ese ubundi katara guhamagara alo yego ndi muri interview bumbabareho gato umva kansoza ikiganiro tuvugana wanaga ari gatsiri kabisa ntabwo ari bwa buca n'uba buri kuvuka waba ushaka utu interview kuri akamana uducano twose tuvutse ngo ni akamana ushakiye akamana izica n'uko kuziri guturuka he aho kuri kuzibona cano zasazi reka bareka nabo bishakira akazi mwana ariko bari bagomba guhiga ushobaye wese YouTube ni ishyamba rinini rinini cyane ntibahige kabisa umuntu wese yemere kuza akinvestinga oya nange rega nibo bantu nzi nk'utu ducano tuba tuzamuka ntago naburi cupa duhari kuza ngo kubita ikiganiro cy'iminota 33 ukanye kubitira dimire nkajya ku icupa ryanjye nkanarya nagukabura ushiti savu si byo se nange ntunzwe na cano rwose nagatsira ukazamuremera agatsiri ntabwo namuremera mwana yazanye ariko mani reka dushake ukuntu tubona agatsiri mukuri ikiganiro ibyo rwose gatsiri ugomba gutekinika ukamubona nk'umunyamakuru undi baze akwita na interview ibaza akwiriyeho eh akwiriyeho wabigenza gute reka nyine dusipoze akwiriyeho ntibyabaho ariko aramutse akwiriyeho wabigenza ute natuza nese nibwo bwa mbere yabanyiriyeho nta nubwo ari we waba ubaye uwa mbere hari n'ubundi yakwiriye none se ngiye kuvuga ngo gatsiri ngo anyiriyeho ngewe uzi ngo hari ikibazo mfite ubundi se ko yabaga muri amerika hano ntabwo nari oya purize oya burete mbanze ngusobanure ko icyo kintu uvuze ngo gatsiri ngo akwiriyeho anyiriyeho se ubundi yarantunze hano i kigali ntabwo nari mbayeho kuvuga ngo anyiriyeho avuye siteti ngiye nabaga hano i kigali ntabwo nari mbayeho se none se asanze narapfuye kuvuga ngo anyiriyeho ni uburenganzira bwe urumva atagize n'igihumbama nangwa n'ikindi kinama ni uburenganzira bwe n'ubundi naba nk'uko nari mbayeho nurese aba diaspora ko baza ari benshi hari n'abandi bari hano njye ntunzwe n'aba diaspora bari hano uye mukangisha umuntu ngo gatsiri yaje arangirana mu ijuru se uretse ko ushobora kuza ariko umuntu w'umuvandimwe akwiriyeho ntabwo tugasangira yanandemera kandemera ku bushake atanabikora kabireka atanabikora ni uburenganzira bwe It's up to him. It's up to him, of course. Yes. Hari cyo geza ngo wagikuye. My English is from road. Green Hills. I didn't study. Green Hills. So, ubushize natubwiye ko wize Green Hills. Ako Green Hills urazi bwana. Lego maze. Green Hills. Nani ubwazi? Cyari wowe wayizi. Oya. Ntabwo nize Green Hills. Abo ni jeje byo kunkanga ngo mu diaspora. Hano hari aba diaspora benshi baza. Nani 1000 bamwe. Kumbwira rero ngo mu diaspora wende uri yawe. Impamvu yandemera nuko ari umuvandimwe n'umwana w'iwacu. Urumva aramutse nakwiriyeho it doesn't make sense. Ariko na problem. Nyiriyeho rwose. Oya ntabwo yabikora. Ikibazo nabaho uko mbayeho. Nta nubwo ngiye ndi no gusabiriza atagira nungira ngo ngiye ngo ndi no kumusaba please mumbabarire gatsiri ni umuvandimwe hamamagaye tukagenda tugasangira iyo nkoko tugasangira akabyeri n'ubundi nkoko nayiryaga hano nta munsi asiya atansohoka n'akagenda akangurira inkoko asiya wakwivumbuyeho wababara asiya kwivumbuyeho wababara asiya we anyivumbuyeho nababara ako bundi buri cyanyirukanye nababara kwa siya niyo nagenda niyo maze iminsi naramucitse nkagenda nkakomereka nkasina nkagira ibihangu va bya danje utanjya gukuruhukira kwa siya
Mungira kabanza nyondora nubwo baba baramututse kongira kabanza kanyondora asiya mbese ni nko kwa mama asiya ni nka mama ko nabona umwana arukuna gucika akagenda kazire akabikirara akabikira ariko ngenda agenda nkazira ko nkazagaruka mu rugo to nibyo bintu bavuga ngo amazi arashyu ariko ntibagirwa wabo wambeho arashyuha agashyuha bikarangira konje n'uyu munsi wamagaye ari hundi niwo rero nagize ikibazo gusa Asia mufite nka mere wanyu gatsira gusabye nimero I mean pasi ya Asia wayimuha pasi y'iki ya Asia pasi se Asia mutangamo pasi nge Asia ni umugore wanjye ni sheri wanjye ni sheri wanjye oya urumva gatsira ashobora kuvuga maniki ko nabonye Asia ko Asia ni umuntu mwiza kwa meme sibyo pasi se kugerekeranye ni kavuga nyine nkubita pasi ya Asia mwana kugerekeranye na business oya pasi nyine ari business safa ariko kubindi nago namumu kwaje ubwa mpuza na Asia mabuja wawe duhuro ya ari business ari business ariko ari kuvuga ushaka kugira ngo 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 ibyasherisha ari by'ubusheri nago namumu umvisha sanye imbyirari mucyakirana kimeze neza kabisa nago namumu harugo eh wahitumukatira fo bikaze cyane rahiro mabuja uzana mumaze ndamufuhira byatari mabujoro nanyi mabuja mabu mufuhira nuko mukunda eh nawo ramukunda nanyi ndamukunda gatsiri Oya yavuye hano namugore afite ashora kuba ari ntago kugeza ubu ngo ariko mani niba mufite state nabyo reka nkubwire ashora kuba ari yize state agashaka mwi minsi ntago uri ku nzoga nyinshi oya ariko mabuja ari mu gifungo kandi urabona nanjye ntago najya gusinda kwa mabuja kandi bari mu gifungo ubu muri minsi uri kunywa gacupa kamwe gataha ndiba ndi kukanywera ku ruhande kure ntaza ibara niyo kamwe gusa kuko ntabwo najya kwa mabuja nasinze kandi bari mu gifungo bari mu bintu byo gusari n'iki famiye wa bose n'abayisilamu bose ubwo wowe ni wowe wavuyemo hariya wose ubwo ni njye njyenyine ngenda umukatolika ariko nanjye ku muyisilamu muri iyi minsi kuko nabonye umuceri w'abisilamu uryoha cyane arukuru mabuja ari kupiga rwose pirawe uja kuva muri gatolika ukajya muri islam kubera ifutari kubera ifutari akanyama narabona bateka inyama ntabwo ari bintu bivugwa ngo barasondeka narabona bateka inyama urabona bya bisafuriya binini bino bengamo ubushera binini ni isafuriya kinyama kabisa bari kuzikaraga bari kuzisamura na rushe bari benshi ubwo n'abayisilamu benshi nyine babahuye bakaza gusangira babashuti biwe gusa izina rya isilamu wafata ni irihe izina rya mbwira umunsi wagezemo nyine tuba dushaka izina tuzaba tuguhamagara ni irihe wumva wahitamo oya mabuja ari kuritegura wowe se waryitegure n'uyazi mabuja niwe ushaka kugira umuyisilamu abitwa ba isa abitwa ba oya nzitwa sadamu kihe nawe uri ikihebeze ndi ikihebe nziza ushaka kubikihebe muri showbiz showbiz of course ariko muri showbiz wanakiba ikihebe bose ukazajya uvunira mu mavi abo ba gatsiri baje ukakonyora ukikomara oya mwana gatsiri mupowe ni umuvandimwe ahubwo wumfate neza ngiye kujya ngusomya ku kayoga ngiye ku gisimenti ahantu hose ndi kumwe na gatsiri ugiye kuzana nzengurutse tujya ku ruryoshye dore tumaje no kumenya umuvandimwe yaje ifungo yarizanye yazanye amadolari ubu se wowe ariko ubundi hari ikintu njya numva abantu b'intangaha bavuga bavuga ngo umuntu agiye muri amerika yabaye mu diaspora ntago ajya anyohereza amafaranga ubundi ni ngombwa ngo ayohereze oya hari abantu bavuga mu diaspora ngo ni ngombwa ngo akohereze amafaranga arega njyewe uburyo mbyumva nubwo ntarahagera ariko hariya barakora burada ari amafaranga babona bayakora babize icyuya none hari n'abo boherereza hano yakohereza nk'amadolari 50 ugasanga umuntu ngo anyoherereje dukeya baransuzugura kandi ntuzi ngo muri ayo madolari 50 ayakorera mu masaha angahe ahubwo ayakoze akazi kameze buriya njye abantu bari hanze abantu batanyurwa ikibazo cy'abantu nkatwe tutanyurwa buriya njye nubwo wampa igihumbi nubwo wampa n'igiceri cy'ijana walaye ngenda gushima kuko ntabwo mba nzi aho cyavuye ntabwo mba nzi uburyo wakibonye ariko hari abantu nzi rwose umuhereza ikintu ntanyurwe ni ya world limit ya message ya world limit umuntu akayohereza ngo reba wane
umuntu ohereje ngo message ya World Limit ngo ohereje ngo wanyereje ngo ibihumbi veni ngo ibihumbi kandi muri ibyo bihumbi veni uri kugaya nta n'igihumbi warufite eh ariko umuntu yamara kuyagura yagukubita veni yagukubita veni ngo kwaye make kugura mu muceri utangiye guturima ibingo ugatangiye kuba ngo veni ukanwa mitsingi waruru warukunwa dundu bwo warukunwa urwagwa umuntu agukubise warukunwa mitsingi ukajya kunwa mitsingi warangiza ngo guhaye make buriya ndashimira umuvandimwe uko nibagiye izina rye ejo bundi yarandemeye anyoherereza yanyoreje amadorari 40 bantu 42,000 42 yarakuremeye kabisa abantu umuvandimwe rwose yaranyamagariye nuko nibagiye izina rye ndamushimiye cyane yohereje ari amadorari yohereje ari amadorari ayohereza umukobwa uri Uganda ahita yansunikira ahita gusunikira nibagiye izina rye ngo mushimire cyane kabisa n'izina rye n'urizi izina rye wowe ufite umutima wo gushima ufite umutima wo gushima umuvandimwe mwiza kabisa we yarampamagaye kabisa ahita nandemera direct ntabyo by'amagambo ngo salama ngo ndumufana wawe ngo ndumufana wawe ngo nzakugenza nzaguhindurira ubuzima ngo nzakora ibitangaza ariko uriya we yarampamagaye tavuga ngo ngiye rero tutagiye muri byinshi ngo nashaka kuguha agafanta ngo n'amadorari 40 ngo narakubuze ngo mba naraguhaye menshi eba nahita nandemera ari Kansas kabisa yafi yari telefone yawe ntabwo ibiriho nabwo yari iriho telefone yakubuze itariho niyo mpamvu ubwira mani ruswa abadiyasipora bose ngiye icyo navuga ntabwo ari kimwe hari abadiyasipora b'urugambo babiyemeze ariko hari n'abadiyasipora baba bari seriye kuvugisha akamwana n'abadiyasipora nabonye bakunda abasitari akakuvugisha gusa akakuvugisha hari nk'umudiyasipora uri Australia yahamagaye ba manipo ngo munshakire yaka ahamagara umukobwa umwe ara kugisozi ngo muncakira kangwa muhindurira ubuzima ngo mukore bitangaze kandi ari urugambo gusa mwaravuganye twaravuganye akubwira ko ajya kubuhindura ngo agiye ngo arahinde usanga arabuhinduye nabi nyine yeza ashaka kubuhindura nanga abantu b'urugambo rwose abantu bagabanya urugambo ariko abadiaspora bose ntabwo ari kimwe araba bari serious ntabwo ari bamwe yo reka dusoze gira ikintu ubwira umuvandimwe wawe kwanza hanze icyo nabwira umuvandimwe wanjye gatsiri rwose ugerageze unshake umare cyaka urabona nubwo nahe ndi kunywa rwose dusangire niyo nkuko tuganire uramutwara nanjye ndi hafi kuza mu kwa karindwi ndaza Texas rwose turaba turi kumwe dusangire turwanire haba ku gisimenti tujyeyo tujye za Rubavu tujye ku Kibuye dusangire ubuzima my brother ariko nanjye ni umwanya mba nkuboneye thank you Mr. Gatsiri you are welcome reka nkubaza kandi dusoreza in Africa reka nkubwira kandi dusoreza ubundi Gatsiri yazaguye akazi ko muri studio ukajya umushakira abasani ari nuko studio ye iri Texas iri muri America nyine umunsi wagezeyo umunsi nagezeyo urumva tugomba gukora ni naho uzajya ukorera nabonye uri ni zahita mba umuhanzi aho gatalina bebe sukari ngana linga kayo cyangwa ukubitamo za kinya trap n'ama hip hop oya hip hop ntabwo mbizi ngenzi ingara za ndirimbo za kufiolomide nizo nzi because ngana za kongole ngana imbaga rukura kufiolomide gramo biko bisobanuye iki biko bimeze bite biko ayi bimeze bite biko nangaye esa ndenge nini bimeze bite esa ndenge nini pushina ngaye tarasorora biete nakuvangamo n'igishinwa Nesiringana n'igishinwa komba numva mvuka aka twebwe nk'abantu nyine twabaye Kongo tubana n'abakinwa bara ubundi abantu babikinje se babita abakinwa banyigoma ba umatrasio zuma bangu niyo mpamvu ngiringara bura kutavuga ikigogwe mbo impamvu njyewe navuga ikigogwe njye ndi umugogwe 100% from Masisi ariko impamvu navuga ikigogwe ni uko njye nagiye nkurira mu mihanda igiye itandukanye ariko by'umwihariko iyo nshatse ndakivuga uranakivuga kivugaho twumve oya is not necessary ntabwo cyangwa ukivuga kuri kamera uradusuhuza abantu mu kigogwe tu dusuhuza abantu mu kigogwe nyine abagogwe bagenzi bene wanyu basuhuze mukomere cyane mwamfura muri aho bana ba mama kandi turabakunda cyane one love comment share ubundi hashye subscribe on our YouTube kugira ngo ukomeze ubone ibiganiro ukandi no kuri kara kantu kumukara kugira ngo ubone notification turabakunda cyane one love